Mbwira abasore, sibyo? Please, mwebwe agahinda kanyu mukamenye. Please, ndababwiza ukuri pe, abasore ndabagira inama yo kuba abanyabugugu mo gake, sibyo? Agahinda kanyu mukamenye. Mwihagarareho. Umukobwa burya umukobwa amahirwe ye, we ashobora gukora ibyo akora akabona umugabo. We ninde uzakurongora se? Ariko hari Utekereza ko abakecuru ngo bazabarongora. uzagira amahirwe uba mami, ko aba sugar mummy nabo burya ari ibibazo, kuko uzana akaduruvayo wareba ku ruhande akagukubita inkonji. Cyangwa ugasanga Nabyo yinjije biragora. Undi ushoboye. Buri uzarebe nk'abantu benshi bakundanye n'aba sugar mummy, birangira barwaye agahinda gakabije. Cyane. Sibyo? Bitandukanye n'abakobwa. We yibonera umusaza, umusaza akamurwaza, yamara gupfa ubwo wenda akaba yakongera. Ariko umusore wagiye muri gahunda yo kuba kampe nkabyinane, sugar mama amujyana nk'ishakoshi, uwo kaba kabaye, eh? Kandi ntabwo bigusaba byinshi, bigusaba kuvunika, bigusaba guhora muri gym ugakora umubiri, urumva? Mbese Ibintu byose ukarya bikagenda neza. umwitozo. Ukarya umwitozo, apana. Izi nama se Kandi bari kuzumva wakwibeshya. Eh. Oya, babyumve cyangwa barorere, ariko ngewe aka kantu.